fratelli e sorelle, buona Pasqua. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sancti. Amen. Birumvikana ni inkuru ibabaje kuba tubuze umushumba wa kiliziya nka nyir'ubutungane Papa Francisco. Twamenye bya hafi, ariko cyane cyane kumubura muri iki gihe turi mu gihe gikomeye cy'amateka muri yubile y'imyaka 2025 umukiza avutse yaje kuducungura, umwana w'Imana Yesu Kristo yigize umuntu. Noneho mu Rwanda akabara n'akarusho ari impurirane ya yubile y'imyaka 125 evanjiri igeze mu Rwanda. Ku buryo rero hari gahunda zinyuranye za yubile, nawe bundi yakagombye kuba ayobora, nubwo kuva mu minsi ishize yari afite intege nke ndetse yaragiye no mu bitaro. Akaba yari yagaruye icyizere, yagarutse, kandi nk'ejo yashoboye kwifatanya n'abakristu mu ntege nke mu gitambo cy'ukarisitiya cyo kwizihiza Pasika, atanga n'umugisha. Wavuga ko byari nko gusezera, Imana yamuhaye akabaraga nabura ko kudusezeraho. Birababaje, ariko nk'abakristu noneho muri iki gihe cya Pasika niko kwemera duhamya kwa mizero yacu ko urupfu atari yo maherezo y'ubuzima, ku buzima bukomeza muri Nyagasani, na nyuma y'urupfu ko urupfu atari rwo rufite ijambo rya nyuma. Icyo dukora rero turamusabira, tumushyira mu biganza by'Imana kugira ngo yamwakire aruhukire mu mahoro mu bugingo bw'iteka. Ni umuntu waranzwe no gukunda n'urukundo. Imana niyo soko y'urukundo. Urukundo yari afite rw'Imana rwatumaga akunda n'abantu ku buryo bukomeye, cyane cyane agakunda abantu bari mu kaga, ahantu hari intambara. N'ubu ngubu n'ejo yatangaga ubutumwa asabira cyane cyane ahari intambara n'abantu bari mu kaga, nko Gaza ndetse n'ahandi ku mugabane w'isi ahari intambara n'abantu bababaye. Natwe rero nk'u Rwanda, mateka twanyuzemo, inshuro twagiye duhura tukamiganiriza, tubaza aho tugeze mu rugendo rwo kwiyunga nk'umuryango no kwiyubaka. Yadushishikarizaga gukomeza urwo rugendo, ndetse adusaba kwiyunga n'amateka yacu, kugira ngo twe guheranwa n'amateka. Nk'inama y'abepiskopi twahuye kabiri, kuko yakira inama y'abepiskopi buri myaka 5. Kuba rero mu myaka 12 amaze mu nshingano za kiliziya ku isi, twagize umugisha wo guhura nawe inshuro 2. Ntabwo ariko ibihugu byose byagize ayo mahirwe. Inama y'abepiskopi ubu ngubu yacu, uretse abaragiye abepiskopi bari mu kiruhuko,
ariko uko turi 9 8 nihereyeho niwe waduhaye inshingano zo kuyobora diyoseze. Yari umushumba rero turi hafi cyane ku buryo bw'umwihariko uri hafi ya Kiliziya Gatolika. Ndetse hari ikintu gikomeye wenda tutagarutseho cyane, ariko u Rwanda aruha umukardinali wa mbere, nabwo nibwo bwa mbere ubukardinali buduhaye hamwe n'abandi 13 kuri 28 z'ukwa 11. uwo ni umunsi mukuru wa Bikira Mariya wa Kibeho. Nacyo ni ikimenyetso gikomeye cy'uko kuntu Kiliziya mu Rwanda yarayifite ku mutima. Twagiye tumutumira, ariko muri gahunda nyinshi afite, noneho no minsi ishize afite intege nke, twari tukiri kuri gahunda, ariko dusuye muri iyi region ubushize muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse yari yarateganyije no kuba yagera kuri Goma, ariko uretse n'ibibazo bihari byari bigoye, ariko yaje nawe kurwara bituma asubika urugendo na gahunda isubirwamo, ariko ubundi yari no kugera kuri Goma, ndetse twaratangiye gutegura kuzahura nawe. Ni Uganda rero, naho ni igihugu cy'abaturanyi kandi turi mu karere kamwe, ndetse dusangiye n'amateka y'iyogezabutumwa muri aka karere. Nabwo yaradusuye, aje mu isabukuru y'imyaka 50 abahowe Imana b'i Bugande bashyizwe mu rwego rw'abatagatifu, kandi akaba amateka yabo ni amateka afitanye isano natwe, kuko amaraso y'abahowe Imana, amaraso y'abamaritiri ni imbuto y'ukwemera. Ukwemera kwatugezeho tubikesha n'ubwo buhamya bw'aba bakurambere bagaragaje ko Kristo, ko nta kiruta urukundo rwa Kristo, ari nawo umurage badusigiye kugeza n'ubu ngubu ukomeza. Nyir'ubutungane Papa Francisco yaje ava muri Amerika y'Amajyepfo. Amerika y'Amajyepfo kimwe na Afurika na Aziya ni bya bihugu bya misiyoni, nubwo bo ari bakuru kuturusha, maze imyaka 500 ivanjiri hageze, ariko ni za Kiliziya ntoya zikiri nto zigikura ugereranyije na za Kiliziya zatubanjirije mu Burayi, i Roma, zimaze imyaka 2000 n'indi. Yaje rero afite iyo ntumbero izirikana ku kogeza ivanjiri muri iki gihe cyacu, ndetse aricyo kintu ashyira imbere mu ivugurura yakoze muri za biro z'i Roma. Iya mbere yayigize ishinzwe iyogezabutumwa, ubundi yari igenewe ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere, twebwe twita ibihugu biri muri bya misiyoni, aho ivanjiri hari abataramenya ivanjiri bagikeneye ko ivanjiri tuyibagezaho, ndetse ibyo biro aba ari ubwe ubyiyoborera, kandi bikaba ari ibiro bidashinzwe ibihugu byacu gusa byo mu nzira y'amajyambere, ahubwo ibihugu byose, kuko byagaragaye ko iyogezabutumwa rikenewe no mu Burayi no mu bihugu bimaze igihe byarakiriye ivanjiri. Nicyo rero yarashyize imbere, ni naryo ryari shingiro n'umurongo w'ivugurura ry'iyogezabutumwa
n'imirimo ya kiliziya. Rero byatumye agenda ahindura n'ibindi ubundi nk'abakardinali. Hari ibihugu binini bikuru aho ari ibihugu byagombaga kugira abakardinali, ariko ubu ngubu yari yarahinduye no mu bihugu bito nk'u Rwanda n'ibindi bihugu bito yagiye nka Luxembourg yagiye ashyiraho abakardinali kugira ngo hashobore kuba amajwi n'ibitekerezo ubunararibonye buturutse ahantu hanyuranye bishoboka. Yari afite rero iyo ntego n'intumbero yo kuvugurura iyogezabutumwa, haba muri kiliziya yose, haba mu Burayi, haba ndetse no muri bihugu byacu. Ikintu cyazaga mbere ni iyogezabutumwa kubera ukuntu kwemera kumaze gukendera henshi aho kwatangiriye. Nyir'ubutungane Papa Francisco yari papa ukunda abantu kandi nabo bakamukunda. Kenshi uko twahuraga yaravugaga ati munsabire, mubwire n'abakristo kunsabira. Ndagira ngo rero basabe tumusabire, Nyagasani amwakire aruhukire mu mahoro. Kandi iyo ntego yari afite yo kuvugurura iyogezabutumwa, abantu bose, buri wabatijwe wese afite inshingano n'ubutumwa bwo kwamamaza urukundo rwa Kristo n'amizero yacu muri Kristo wazutse, bituma urupfu duhungabanya ngo twihebe, ahubwo ko dufite amizero muri Kristo mu bibi byose n'ibibazo duhura nabyo, kandi indunduro yabyo ni urupfu. Dufite ukwizera muri Kristo wazutse.